Noneho ibiswera tubana, noneho ubu byagiye, noneho ubu ngubu bikarara mu ndaya nk'ubushije. Ndabona kimwe kibi. Sasa huyu Ese mwana reba kuva Ibintu byatubayeho njye na Yakigoye. Ese ko mbona uzi uri wenyine, undi wari he? Musigiye indaya nyine, reka muhe ukuntu byagenze. Ubundi urabona ejo nyine twagiye tugiye guhembwa, wumvishe? Ndabizi. Sasa huyu Bampembye 60, niba ya karindwi ari 90, niba ari 80, ni 90 ariko. Yakibwoye nyine, yakibwoye. Noneho urareba ugeze hariya muri korodori mu biziriko. Ndahazi nyine, hariya ndahazi. God have mercy upon us. Twagiye dukubitana n'indaya, nari natera akabariro. Ndavuga ati kangure agaturo kamwe ako. Kamwe? Kamwe niko navuze. Kakabageza izi saha? Oya, byikoreye. Look, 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 somebody come look at this. Reba nawe aje rwose kuva nimugoroba koko. Ya yindi bahise bayatwara. Mama. Ugeze inyuma baragucika, urabacika. Ya umuswera w'indaya ngo ngajyana 40,000. Barajyanye. Nta veni njye namuhaye. Ndebera n'izina ry'Imana. Nje no kwishyura inzu wenda mbireke. Mbabajwe n'umupira wanjye njye wajyanye, akaza anyambitse ubusa ku gasozi. Ehe. Wa mupira barawujyana. Ubu koko ibyo bintu mwazabiretse koko? Aya gutera akabariro ni ngombwa, mwana. Bakarinda aho babagira gutya. Nta nubwo njye munyereka aho nyihama, njye niryamire ibindi mbireke, ntaho n'umupira. Mujyane kuryama rwose. Njye nta mupira mfite. Njye mbaza kambaze, barajyanye neza? Byose njyewe Habe ntabwo nzakorera kibi n'umuntu waba unciye amaboko, kibi nuko yaba unciye. Kora no mu Uzi ko ubaye niyo mafaranga, ayo niyo mafaranga ucyuye. Yazane nayo, niba ufite akayenge n'uguramo umudugudu. Ugende nawe se. Akuma mu mafaranga yose mwahembwe nta na make. Irashaka kugura. Ayo ngayo niyo muzanye. Niba urashaka kugenda nawe. Njye kuryama.